Murabo neza nk'ibisanzwe nitirashumbusho nigisha amateka kumanda muri Action College. Tugiye kwigana n'abanyeshuri ba online mu buryo baba bari mu bihugu bitandukanye cyangwa se ahandi hantu batari mu Rwanda. Bashobora no kubaza se wowe wabyiga gute mu gihe utari mu Rwanda cyangwa se nyine utari kugera ku cyicaro cyacu aho dukorera. Tugiye kwigana n'abanyeshuri ba online muri buryo bigamo kandi muri buryo nyine bigenda neza. Nubundi online ni nka karase ni class isanzwe kuko muri kwiga live. Uyu munsi tugiye kwigana ibijyanye n'ibyapa byo ku muhanda cyangwa se uburyo bikoreshwamo mu muhanda ariko ni mu buryo bwa online class. Murabo neza ndabona Wycliffe wahageze ku gihe, Peka yake wahageze, Ihirwa wahageze, Peter ndabona yahageze. So ndishimye pe ndishimye singubeshye kuba mwaze ku gihe, cyakoze arabona nk'undi munyeshuri umwe muri kwari dufite ariko ndizera nagiye kuza nubwo yakererewe. Reka utangire class yacu twe gutinda rero nk'ibisanzwe kwagarukiye hehe ku bwashize. Twagiye aho twagarukiye ubwashize. Peter watwibutsa aho twagarukiye ubwashize twe gutinda. Ibyapa byo ku muhanda biranga cyangwa ibyapa byo ku muhanda biburira niba nibeshye n'ibyo gutambuka mbere nibuza n'ibiteka n'ibiranga. Yeah. So reka duse nk'abavuga ku byapa biranga ho gatoya, duse nkongera kukwibukiranya nanone uko twabyiganye ubwashize. Ariko n'ubundi ni bya bindi ntagenduka, nizere ko mutabyibagiwe. Amatera y'ikizamini gutya aba yegereje, muba ugomba gushyiramo imbaraga cyane. Twagiye ibyapa byo ku muhanda. Turabanza tuvuge ibyapa biburira. Ibyapa biburira danger road signs. Ibyapa biburira iki? Bituburira icyago n'imiterere yacyo. Uko bimeze ishusho yabyo aba ari mpande eshatu. Iyi mpande eshatu bifite icyo twita umuzenguruko usa umutuku. Ubuso mo ndani haba hasa umweru. Ikimenyetso gishushanyijemo ni cyacyo cyo kirimo hano kiba gisa umukara. Bisobanuye ngo ikintu icyapa gikoze ishusho mpande eshatu, umuzenguruko w'umutuku, ubuso bw'umweru, ikimenyetso cy'umukara, icyo cyapa kiraburira. Nimbonamo umunyamaguru azaba atuburira abanyamaguru imbere, nimbonamo dodani bazaba atubura nyine imbere ko ari dodani cyangwa se umaruta ringaniye neza. Nuko ibyapa byo ku muhanda tubivuga. Urugero tugiye kubireba none se tubisome turebe uko bibazwamo. Nuko nshaka ko dusomana ibyapa, reka turebe. Umuzenguruko ni umutuku, ubuso ni umweru, ikirango ni umukara. Umuzenguruko ni umutuku, ubuso ni umweru, ikimenyetso ni umukara. Ibyo tugiye kureba. So uvuze ngo ikintu cyose kiri muri mpande eshatu kiba kiburira. Nibyo bintu tugiye kureba hano. So twagiye. Nk'uko tumaze kwivuga rero urabona ko ibi ni ibyapa byo ku muhanda biburira. Kuko bikoze ishusho mpande eshatu izengurutswe n'umutuku, ubuso bwera, ikimenyetso cy'umukara. Icyapa cya mbere ikorosi rikatira ibumoso, igikurikiraho ikorosi rikatira iburyo, igikurikiraho uruhererekane rw'amakorosi iribanza ibumoso, igikurikiraho uruhererekane rw'amakorosi iribanza iburyo. Mukurikire neza namwe ndaza kubabaza. Igikurikiraho kuri kabiri ni akamanuko gashobora guteza ibyago ku kigero cyo ku 10%. Igikurikiraho ni akazamuko gashobora guteza ibyago ku kigero cyo ku 10%. Igikurikiraho umuhanda ufunganye imbere. Igikurikiraho umuhanda urafunganye imbere ugana gasatira ibumoso. Noneho kuri kane umuhanda urafunganye imbere ugana gasatira iburyo. Gatanu guhindukira ku cyambu cyangwa se ku mwaro. Noneho gatandatu umuhanda utaringaniye neza. Karindwi ubunyereri. Umunani utubuye dutarukira mu muhanda. Icyenda amabuye ahanuka mu muhanda. Noneho icumi ni akayira k'abanyamaguru. 11 abana. Noneho kuri 12 akayira k'abanyamagare, 13 akayira k'amatungo, 14 akayira k'inyamaswa. Noneho kuri 15 ni imirimo ikorerwa mu muhanda, 16 ni ibimenyetso bimurika, noneho 17 ikibuga cy'indege, 18 umuyaga uhuha intambike, 19 umuhanda ubisikanirwamo. Reka nse nk'usore zanga noneho mwebwe muhite mumbaza nako
mubanze mumbaze mbere ko nanjye ngira icyo mbabaza numve ko mwabyumvise neza. Urabona ko ibi byapa byo ku muhanda biri mu amoko atatu cyangwa se birimo amabara atatu, tubyita amabara atatu: umutuku, umweru ndetse n'umukara. Bivuze ngo ni cya cyapa kiburira, twamaze kuvuga ishusho yacyo ni mpande eshatu, danger road signs. So bivuze ngo cyapa kiratubura kwa ko twamaze kubivuga ahandi twavuze hejuru. Ufite ikibazo yambaza mbere ko nanjye ngira icyo mbabaza twihuse. Agatanu nuvango agatanu ubundi ni nko twabita abana nki ya agatanu ingiye iyi ni nko kukubwira ngo ubundi iyi ugiye kugira nk'ahantu hari umugezi, inyanja cyangwa se ikiyaga, guhingukira ku mwaro cyangwa icyambu cyashyiho mu mihanda isa nk'aho igaragara ko ikunze kugira ibiyaga cyangwa inyanja cyangwa se imigezi. Ya undi byasobanutse Peter. Undi ijwi kibazo mfite nka kuno umuntu abagenda ku muhanda ibyapa icyapa usanga ari umuzenguruko ari ikizeru nyine kiziga cyo kiba ari icyapa gikora iki urugero nk'iki se wenda nk'iki ngiki iki urugero nk'ibi wenda ukabona nk'umunyamaguru icyo ngicyo cya sansenike sansenike okay so iki cya sansenike cyangwa se nk'uko uvuze nyine ngo ni inzira y'icyerekezo kimwe kino cyapa ubundi kivuga ko ntiyanyurwa gusa ibi nibyo tuziga ku munsi w'ubutaha nyine nicyo tuzakurikizaho ibi byo ni ibyapa bibuza prohibition road signs bivuga ngo bivuga ko ubujijwe ikintu runaka kivuga ntiyanyurwa kivuga ntiyanyurwa byekezo byombi ya kuko ibyapa bibuza nabyo bifite ishusho y'uruziga ruzengurutswe n'umutuku ubuso bw'umweru ikimenyetso cy'umukara tuzabikurikizaho nabyo tubirebe ya ikindi kibazo okay niba nta kindi kibazo twasaba Peter akadusubiramo twihuse uradusomera rimwe na rimwe B na rimwe C na rimwe D aho ngaho nyine twagiye ndagufasha ntugire ikibazo yes ikorosi ry'ibumoso nibyo very good so ndumva ngiye namuha amashyi kabisa tumufashe tumuha amashyi abivuze neza cyane ariko iri buratanga amashyi nk'umuntu ufite ikizamini vuba aha okay twagiye undi wayikiri wakiyaminira ukajya kuri kabiri ego gatatu akane umuhanda ufunga so ndumva nawe ubikoze neza twaguha amashyi kabisa so umva Ivete yasibye ndizere isomo ryamucitse ariko turaza kuza kuri muha nta kibazo mu buryo turaza kuri muha muri groupe muze kuza kuri muha hanyuma mbibutse neza ko urabona nk'ubu ngubu uri kwigwa gutya uze kuza nidusoza kwiga uze kuza gufata rwa rubuga rwacu rwa action college wa eshatu akadomo action college akadomo rwa wimenyereze gukora ibindi bizamini nk'ubu tuba twize biba bihagije ariko biba akarusho gukora ibizamini ugatsindwa ugatsinda ukamenya uko bikora ariko nuko utari watubajije urumva iyo ukoze ikizamini ukabona amanota yawe wiga ibisubizo iyo umaze kwiga ibisubizo byose uhita ubona pekake se ko mbona akozani miti okay uhita ubona ibisubizo byose ukanabyiga wamara kubyiga
uhita utangirwa kora ikindi kizamini birakunda nta kibazo ibisubizo babiri iyo ukore kuri telefone utambika telefone ona nk'ubu ngubu uri kwiga kuri Zoom wifashishije telefone cyangwa se machine wenda nta wamenye iyo ari machine bihita bigaragara byose ariko ari telefone urahitambika kwa ko telefone ni noye urahitambika byiboneye rero ko online class wifashishije Zoom cyangwa se Google meeting ari mu ishuri risanzwe uvanga ushobora kufita ikizamini ariko waruzi umwanya wo kwiga attending class ya online twe turayifite hano uyiga neza wumva umeze nk'uri mu ishuri murabyiboneye ko baba ari kwiga babaza ibibazo ufite ikibazo ushaka kumenya icyapa kivuga iki ushaka kumenya umurongo usobanuye iki turashushaye tukabikwereka nyine mu buryo bwa machine cyase online ugahita ubibona urumva n'ubundi akenshi ibingi byaziye kugira ngo wowe utabone umwanya wo kwiga waje mu ishuri ibyo byifashisha cyane so murakoze rero tubaye ikaze muri Action College nta utsindwa dukora rimwe murakoze.